nibyo siyo tava ngo twakoze inama ariko mu mutego wa ruhari wa Ferwafa yitsinda umuntu wese abona ko itsindwa no gubo uhari Rayon Sports umunsi umwe buriya bavuga ati match twahinduye ni kwa gatano iya isigane ni kuwa mbere rero gutinyuka kureka ramase bigano uranyumva ndimo ndakumva rwose iyo bavuga ngo twasunitse match ya isigane tuyishyira kuwa mbere rero uzakina kwa gatano n'intare rero nta kintu rero gutinyuka kuvuga rero kubitsindwa kuko amasaha 48 arahari ari kuvuga ngo rizakina kuwa gatano ikindi no kucyumweru federation watsinzwe nikora dufashe uterekemo izo video hanyuma iyi ni barwa Rayon Sports yanditswe ku itariki ya 10 tariki ya 10 uyu munsi werurwe bwana president wa Ferwafa Kigali ku Kigali Rwanda impamvu gusubira mu gikombe cy'amaro 2023 bwana president nyuma y'ibiganiro ubuyobozi bwa Rayon Sports n'ubwa Ferwafa bagiranye tukishimira imyanzuro yafatwishimira imyanzuro yafatiwemo tubandikiye barwa tubamenyesha ko Rayon Sports FC yemeye gusubira mu irushanwa ry'igikombe cy'amahoro mugira amahoro wa Yesu Jean Fidèle president wa Rayon Sports cache association Rayon Sports football club tutavuze ibintu byinshi ibiganiro nk'ibi ngibi babikwiye no kuho mbere yuko hagira uruhande mbere yuko kerereza ijya hanze mbere yuko ibintu bibi aha wakwibaza hari hari habuze iki haba rusaku match ntikibaye Rayon Sports yavuyemo kaze ibintu byose ndabona umuntu ntazi inyandiki ngo murere ishobora kuba yashubijwe ibyo yari ya depanshije byose yitima ishobora kuba yashubijwe ngo ubwatsi bwayo bwose Nyandi kingo yahawe miliyoni. Mugira Rayon Sports ishobora kuba yarahawe miliyoni 5 zihwanye n'amafaranga ari yakoresheje. Lokale iki? Muri lokale transport kwitegura kira kitu. Bigirwa ubwiru cyo kuri inama namirijwe n'abantu bo muri Rayon Sports bambwiye ko bahe konosi wejo. Nibwo yabaye. None se icyo twibaza. Rayo yagarutse mu cy'amahoro. Match yayo n'intare za baryare. Kuko yari kuboye umunsi n'intare zikavuga ko ngo ziteguye intare wabona ziri bujye ku kibuga nazo ziki aya intare badafite ikibuga atazi ikibuga bakiniraho bajya kukizi bajya kukizi ikibuga bajya kukizi kandi hari match kandi ejo baraguye bati twe twiteguye match ibyo tureva da nka mind game bya ari n'indi bivuga ni Philibert nyine n'indi bivuga Philibert nyine umunyamakuru Philibert hagira imana Philibert ngo niwe munyamabanga w'intare kuva ryari amazi igi Siko gati bidose ejo biganira abimbira gutumba ndavuga byi yarabati wowe vugisha Philibert kazu itimana arambira ngo umuntu bita Philibert ngo yavuze ngo iyo ni mind game okay za mind game hagati inare nare za video za stand ngo zabonetse telekao nikora wowe abi atsizwe mu kinwanzi awe nare ni fite umuvugizi aho wundi wa yakipe muri Tanzania uvuga cyane ni ye kazu ni singida Ruvu shooting ni ruvu shooting iyo muvugizi ucecekesha abavugizi bose eh ufite umwarimu wa primaire ehe uvuga cyane si uvuga cyane eh cyane uwo ni Philibert rero Philibert ngo ni mind game yaruvumba kuri bari abana b'inare kandi umukino ubanza rero yaratsinze yanasuye itima mind game umukino ubanza rero sport yasuye mu gitondo navuganye na afande kati bito president w'intare yambwiye ati ntituzi niba dukena cyatutse okay dore gize video ufite ubwira izi nizo video kuri YouTube abantu bare izi ni changing rooms eh za stade regional arakoze cyane kuri YouTube cyano barebe so rero ngo umunsi uzavugwa ngo amakuru hari mu baraka kwambwira ngo umunsi umukino uzabera uzatangazwa yego uzatangazwa babisirekeye Ferwafa ariko ubwo ni nka next week nibwo match ntabwo bigomba ku affect match ya AS Kigali na Rayon ku cyumweru oya ni ihari kandi wibuke ngo abakinnyi bagiye kujya mu equipe nationale yego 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 ikindi cyumweru uvuga ntibishoboka Abakinnyi ba Rayon Sports bazari mu kipe y'igihugu biterwa n'umubare kuri YouTube murabona icyo bita changing rooms ntibavuga ko babaza ikipe ariko nibyo babaza ikipe ikipe abakinnyi batatu badahari bagiye mu mavubi hari ikibazo si rwatubyaye siha iraguha na naganijo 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 bakine Rayon Sports bakina kazu Rayon Sports aho kugira ngo kirane kibe banakine retour ho eh kuri ngiye mu mavubi bakina itima bapanga ari na retour n'amakuru nge aha urabona synthetic nayo ni retour gusa nako are barakeye ganira na synthetic abantu barimo barayibona kuri YouTube ariko nizero ko abantu bakomeje kureba video ubujuje na kubwira ngo bukubye manze mbaze muri PR niyo mpamvu Adrien kubwira ngo bukubye manze nge kubaza retired nta negotiation shiraho amategeko kuvuge ngo umukino utagenderaho na amasaha ya naya stade ikibazo so niyo apeli yumvikanira n'intare
na niyo reyumvikana na aperi kwa yari kuchina kwa kabiri stili kibazo ni chimwe reyo kuchisa china kwa gata na kuchumweru sisi kuri mkonyo mba kibazo kuchinu mwusi bari kuchina kwa gata tu suzuko bari basa abijesu kwa gata tu reyo bande reyo ya shaa kuchina kwa gata tu kani baso yubabu kwa kuchisa china kwa gata anu itangazo waba haya baja mbujesa nina warufu ze reyo sporo na aperi yumvikana machi yari kuchina kwa gata tu nivyo mfuga yari kuchina kwa gata tu Firgwa fani ya panze kwa gata niyo kuziri kwa sari yoku pangari kwa gata anu Nabiyo mitashoba kanyi Nego siya sozi kuna nirana Kuna nirana Yeko yeko Ishira kwa gata Awo kujina mishira kwa kane Ego ego Ishira kwa gata anu Ngo kwa kane kwa gata anu kwa gata anu ulishura ulimuri ya esi chigaru ishira kwa ambere Ibyo sibintu byose ye nubwo burenganzira peri rwose nako federasiyo yakagombye kubifite ariko wura forosare ngo uzakine kwa gatanu gukine no kucyumwe hanse mategeko yawe ufite aho muri Ferwafa bibaho ikindi cyakabiri kuri Ferwafa cyakabasigiye isomo gikomeye cyane nubwo Rayon Sport igarutse ariko ntibikuraho ko igikombe cy'amahoro cyasuzuguritse kubera za isigari zikuyemo cyane izo za gasogi zikuyemo ikintu nabonyemo gikomeye ntibazongere kwemerera abanyamuryango kohereza mu nama iyo ari yose yaba inteko rusange yabatombora kohereza aba team manager kohereza abantu basanzwe badashobora gufata icyemezo wa muntu ubwira nawe akavuga ngo ngingo kubanza kubaza Ferwafa nitumize nama haze nyiri kipe umuntu uhagarika gufata icyemezo oya abenshi baravuga ngo uko numvise niba fisi president cyangwa isi impamvu nyuma yo fisi yano bakazi ni gute fisi yani bazagiyemo ibyo bagiye gukora uko cyagiyemo arabanza banzu bazi impamvu kandi se yohereza fiki kubera ko batige hari ariko reka tuvuge tuvugisha ukuri ibaze nayo ibyo bintu afande mubaraka yagiye muri asambure agatanga igitekerezo ya mu challenge yavuga igitandukanye yavuga ati nge suko mbyumva impamvu ngo Kenneth atakijyayo ibyo bavuga ntibihinduka n'urugero dutanze niyo mpamvu yahise kohereza atakijyayo ende Kenneth ntiyigiraga yose kuki yabirese se nuko ibyo bavuga kenshi ngo bidahinduka none ko birangiye ibyemezo biri gufatwa kuwo yohereje biba ngombwa rero kuvuga ati nta mpamvu yo kwirwa njyayo ni kwi